sinamenye gutamikwa se nari ncumbitsi wawe nari wamete kimvana n'ingeza muri Zambia ba Zambia ni bawuze bakumvera bakumvera bawuze eh awe ndabwira ba Zambia ni tibari mushi okay ndabwuza bro I will tell them everything about there okay guys uzababwire man je abarezi bara kugeza naho sifa ari urwaye ibintu by'amasifirisi umureza nyibasira mani muri comment jewe akare kre kre ntabwo biba eh ngwe yararwaye sifirisi sifirisi mani yarangiza agafata phone agacata kandi yandikira jewe bushari akareka bara nakubeshe mani none sibyo wabibwiye niki kizo ari ndwara umuntu amenya mwibanga wa mugabo we ndwara mwibanga se ara bakobwa bibimanuka mane wagira ngo babatomboye mu bishanga sifa no muraziranye neza ku muraziranye mbobo yarangiza ngo nayitekeraga ngo ngisosi y'ubunyobwa wo wateka iki muko tubwira ibyo wateze uwanditse nabi noneho byanyabyo abifite ku mutima ntuwiyakiye mane hari abajama biyakiye urumva bemenye kurya ibinyabwoya muri Zambia ibinyabwoya barabirya babita vinkubara urumva barabirya simbavuze mu mazina sifo enda namwiyamye na nareba next interview unkarezi wamvera unkarezi Johnny ki warundi shela na namwibaje shela sweety alright Jaras official reka twizere ko mumeze neza cyane aho muherereye abanyarwanda bari mu Rwanda aba diaspora abumva ikinyarwanda abarundi abantu batuye mu karere by'umwihariko Tanzania Kenya Uganda Congo ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye mwese turabasuhuje twizere ko mumeze neza cyane abadukurikira muri Australia muri Canada muri USA ndetse no muri Belgique mu Budage ndetse na Zambia cyane cyane amwe na Cape Town South Africa mwese ndabasuhuje nkize mu Zambia na South Africa kobera ko nagaruye musore nabonye mwatanze ibitekerezo byinshi cyane ku kiganiro twagiranye ariko ntimwavuze rumwe ndetse nibyo yatangaje ntimwabivuzeho rumwe niyo mpamvu namugaruye kugira ngo twongere tugirane ikiganiro ku gice cyacu cya kabiri cy'ikiganiro twa twagiranye bwa mbere murabizi urugendo yari yavuzeho urugendo rero cyane rw'amaraso niko narwise kubera ko nawe ariko yarwise ni urugendo ruva Zambia agaruka I Kigali nyuma yo kurwaza umuntu umwaka n'igice ntamwiture ntagiri akanamukwepa umuvarimwe akaruka amara masa so rero mwatanze ibitekerezo byinshi cyane ariko mbere yuko tubisubiramo gake gake Placide nongeye kuguha ikaze kuri Jaras official twakugiriyeho umugisha nabonye rwose abantu bo muri Zambia benshi barakurebye thank you nanabashimira byatari bose cyane nubwo ari bamwe muri bo bose cyane ndabashimira cyane okay wenda ntabwo ndi butinde cyane reka nze ku bitekerezo byatanzwe n'abadukurikira kugira ngo wihangane kugira ngo nabo basubirizeho ubwo hari nk'abagiye batanga ibibazo harabagiye bavuga ibintu bisa nko ku mbese no guhabana n'ibyo wavuze harabakurashe bivuga gutyo no kuri kubyita ko bagusebeje n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye ndahera kuri Habineza Emmanuel wavuze ngo umwaci chaipa boy ni chaipa chaipa niho kuvuga ati birababaje mwace so ni nko kubwira umuntu ati muntu wanje mwace ni naga systeme kumu wanje mwace ati chaipa uyu ni umuntu muri Zambia ni umunyarwanda bahari ko yarabyumvise byose gusa usanga ari n'umujamu maze yigiye kirekire kwandika titles kinyarwanda bimugora sana ati but ihangane mane ntuzizi se mwana bari abahungu ba Zambia ubugome bwawo barabizi saza ihangane nawe ibyawe simbizi neza ariko komeza mane komeza kandi make sure ko zigahunda yo gutaha wiziga muzi kuzataha mane aho ntabwo uri kavukire bro okay witwa nagije imana ati mane gukomera niko kunesha bizimana Vincent ati Zambia gusa ntibiba byoroshye witwa nayira umubyeyi ati kantemba niyo shop kantemba urayizi kantemba
nuvuga ngo utu tubutike tumeze nk'udukontineri tuba hatakwinjamo abantu 10 niko bita kanemba nitwo nyine abantu usanga hari abarishisha ngo mfite shop urumva wagera akazajya gutuma utuntu mutahagaranamo muri babiri niko bita kanemba nyine Sadamu ndagije imana turi mutipe ndamuzi Zambia dukomereze ngira ngo tukomeze cyane kuri comment witwa ndagije imana Muhammad ati John Eric mwubaho basaza gusange mbakumbura nakwibuka ko muri Zambia muri mubica nyingumba ko happy pe sinifuza no kwatekereza pe ne bavuga nabavuge mu mazina mwana nabwo ni ngombwa y'ibintu byinshi wavuzemo byinshi byo birahagije Muhammad sharp kwa waraje ukabona ari kuyubaka byatari natwe niyo ntambwe turimo sibyo komeza ubahereze cyangwa cyo kwambara ubambike neza fresh naho barike bo nabasani bacye ko nabo gahunda ni ukubika babika bata uko nabo barabizi hari ntabwo ari kavukire witwa mukinanyana eme ati uwo mugabo numuhemuka bisaza gushaka gusaba imbabazi hanyuma ndagije imana garuka ati musaza Placide warabahereje man ni ibintu bagukoreye iriya ni inyamaswa mana ngomba kubaha igitabo ubundi kuki utanjyanye ngo Aziza ati gusa nawe ufite umujinya mu bwongo hanyuma witwa nayira ati byapfiraga ko bavuga ko ha waje kuneka narahabaye nyuma ya genocide mfite kenza ariko nitwaga ngo nyine yavuze amagambo akomeye ngo maneko w'inkotanyi ndabyumva pe iki kintu ugeze uhura nacyo cyo kuba wafatwa nkaho uri kuneka byagenze gute sa nkuduha iyo situation n'ukuntu abantu baho bafatwa ubundi na muntu like nk'urubyiruko hari ukuntu tugira n'ikibazo hariya twagize ikibazo hariya ugatura muri karitsiye mbi ni ukuvuga ngo urasangamo abantu banafite bya bintu bakibifite mu mind tu babitekereza bitarana bavamo no niba bitaramuvamo wakakubona uzanye amafaranga arakona muri n'abajama yakubaza ati wazanywe nandi ugasanga ntabwo umuzi ati narizanye aho kanya ajya kubwira umuntu mugenzi we abatipe ntabwo bari kure y'ukuri ni hafonga ibyo bavuga mana ni ukuri nuko abantu benshi bajya bagira ubwoba ngena nta muntu ufite ubwoba musaza sibyo sinzanagaruka ariko uzansanga nabyo ntacyo yantwara ariko hariya mana umuntu utarahuye nabyo ari hariya nuko yarafite ikintu yitwaje ariko ubundi nta muntu ugutwaye hariya wagafashe uzwi muri abo bantu biravugwa nka Muhammad like uriya mujama bavuga Muhammad wanditse muri comment uriya anageze hano yavuga ibintu byinshi gusa ntabwo akunda ibintu bya rwaserera ariko yakare n'umuntu ubwira abantu nabi byatari uko nibyo bintu byanamubayeho bimuviramo kuba yanataha twarakoranye yakoraga ahantu nakoraga ndi nakubwiye mbere mu interview ya mbere Muhammad Yiswe maneko sindamane urumva kugezaho n'abantu batangiye kumwandikira ama message n'umusore gutaha yatashe nta n'umuntu ubizi na bose narwo arabizi kuba yabyanditse muri comment byonyine urumva afite umutima ukomeye kuko ni ibintu byamwefactinze urubuye iva ati we bushari ku izina tukuziho vuga byose muze byose birazwi ivuga n'amazina we love you from Zambia and we still miss you chikala Chikara nawe zo nawe panyo pako uyu John tuguvuzira ururimi nuruhe ni kirimo cyo muri Zambia ariko na amasirenge y'abajama ubu urakibuka neza mwana nakivuga cyose gusa ntabwo wakivuga nk'akavukira zo ntacyo mukanyuraza guhamagara nk'umuntu mwabanye muri Zambia umudusuhuriza senda muhamagara mu rurimi John ni umutipe wanje urumva Neric Freddy na abajama twabanye mu buzima bwari butaryoshye ariko twavuga ko buryoshye bitewe nuko ugomba kubyumvisa byanze bikunze John nawe ni umuntu usibye ko ari umutipe ugira umutima ukomeye ariko yakaye nawe ari umuntu wakaye yaratashye mbere yanjye hanyuma mu bakwandikiye bakwempoza hari uwaje yandika ati ntubeshye gusa utigerereyo abishyikwa byinshi utuyoga siriduire mbese na warubizi witwaraga nabi
fitwara nabi witu nagisubiriza rimwe n'uwo avuze ko wakoreshaga ibiyo byabwenge cyane ngari yo mpamvu ushobora kuba warananiranywe n'uwo muntu uwo muntu ntabwo twakoranye before yo kuvuga twarananiranywe ntabwo twakoranye nge yari kumurwaza ibintu bigahita birangira ibyo twavuganye niyo bitakorwa ariko tugakomeza tukaba inshuti sibyo nubwo ibyo twa twumvikanye bitakozwe n'ubushuti ntibunagumeho izo surudu wiruvuga nawe urazinywe nawe arazinywe Zambia umuntu utanywe inzoga si n'abanyamase abahaba abona rinzi bose barazinywe niba utarazinywe kanje nawe twahuriye net club najyagamo wazijyagamo sibyo niba narakoze mu kabari wamenye gute ko nywe inzoga man nabwo navuga ko ndaka ariko uyu nabashaka ko ari muri babandi Muhammad yavuze ruguru ati wagize imana sha hari umukobwa abashoferi baziriya lori bahaye lifti bageze mu ishyamba bashaka kumufata ku ngufu aranga ijoro ryose bamukuramo wakigera hasi ahura n'impyisi itimurya ari kumumara nuko yasakuje abapolisi bumvise urusaku barasa hejuru baje basanga yamukuyemo ijisho yamuriye n'akaboko kamwe kose iyo mpamvu ngiyewe mbere mu kigano twakoranye mbere navuze ati n'urugendo rw'amaraso urumva harama n'urugendo rw'amaraso ibyo byo nushaka kubisimbuke nabirenza barugenze bararubyiza urabeshya ahubwo waje kwiyemeye hano no gukura amaboko mu mufuka twese note turazifite yitwa ngo chancelina ishimwe chancelina chancelina ishimwe ati naje niyemeye se nari mfite nijyari nyira amafaranga ngahubwo mwamenyereye gutamikwa urabeshya twebwe niho turi kandi no mu Rwanda turahaza ahubwo ntibyaguhira ihangana amahirwe ntiyaguhiriye muri Zambia sinamenyeye gutamikwa se nari incumbitsi wawe nari incumbitsi wamete kimvana n'ingeza muri Zambia satanyoko man komeza man ati ego imana iraguha bice hariya muri Zambia man nta mu mama wiyubashe wavuga ibyo bintu kandi nakwiyama urumva ikigano cya gatatu nzagusubiza mu ndirimbo kandi nayo uzayumva ndabizi Imana iraguha Erikisa ati sha urabeshye pe 99% ndakuzi sha Placide wowe none se uwo wari urwaje gira neza wigende none se sha yararwaye yarungukaga sha Placide mwese ntimushaka gukora no gucuruza amagambo ntiwafata niwafata icupa abana bato ngo ugire akazi washobora ushoboye gukora nta gihugu cyoroshye kubamo nka Zambia savuze ko nta gihugu cyoroshye kubamo sibyo urabeshya cyane wowe ndamushaka nzanamubona inaha nzamubona reka nze ntabwo ndamusubiza nese uwo nari ndwaje wabona na se wabo niyo mpamvu yansubije kuri iyi sibyo wabona na se wabo ikindi muri kwibanda ku macupa nigeze nza mu shop ya kugusaba inzoga nigeze nza mu shop yawe wariguriraga cha kwigura cyangwa kugurirwa n'abandi utanazi urumva niyo mpamvu abantu bari nabwiye ntiboroshye hano nzakuzana abapati benshi mani baguhereza ukuri mani wenda babona ari nje avuga ati bushari n'umundi yari junk niki urumva bazabyibona bakwitaga bushari bahitaga bushari nigeze gushaka mutintire nyine so n'ukuntu nariraburaga bya hatari kurusha ubu ngubu no mitamba bushari na mfitemo na kakaro murumva kwijijisha bitena hari immigration yarafata gifunga abanyamahanga bya tari nitwaga bushari na John yabivuza wabyumvise muri comment haruguru uwo ni umusazi yakundaga ibyo byabwenge turamuzi Zambia ibyo byabwenge wewe ni wowe wabicuruzaga ase mwana kankubaza iki nkuwanyere ko umuntu uzabo ngabo usanga ari babantu afata igara akajya kurangura Mojo n'utuji dushobora kuba tugura 150 y'amanyarwanda akajya gukarangura reka amagiye kurangura ariko hari data internet n'ubuntu barazibona naribi ariko se wowe nkawe umbwira gucyo ibyo byabwenge warabicuruzaga wigeze umfata mbintu haraho wansanze ndi kumwe nabyo ati mwebwe mukomanta mwihaye Placide ngo ntazi gukora mwibuke ko kuba hari icyo mufite atari uko mukora cyane pe mubizirikane ko ari ubuntu bwa nyagasani wonundi mwire na Bible bayifungure barebe mimi witwa rw'uye ati umusaza wibuke Eric John Parfait Chris King bose basuhuze baragusuhuza na Margaret John Eric Alan na Margaret Parfait Margaret numu mama nawe mwiza w'umugande nkaba baza bakomanta bazabe nkuru mama w'umugande umuma mushobora guhereza umuntu utari wabakaza atanamuzi just kwazi kuzi gucuruza wakora akazi naribi
nese nkaho uraza kuvuga ngo abantu bo ntibazi gukora ngo kubana hose ni ugukora ufite iki mu Rwanda sa ubwo wabumbwira gucyo so barangiza wimbabaje Jean varu umukobwa waranamansura aha ndabona comment wenda na umuntu yabafashe nkizi hari abantu bagiye bakwandikira uyu mungu aransekeje ngo yaramubwiraga ngo umugabo wameze neza ngo ntazapfa ntazanakira what is mean byabaga ari kwirengagiza uburyo umuntu yabaga ameze urumva kandi ibyo biganu byura mu papa tubireke maze kubyibagirwa no mu bwonko byara mu bundi fresh kabisa nantu ntandubwo nshaka kubigarukaho ariko nawe wabikora niba umugore agustresa ukaba udafite igisubizo uha umugore urumva akindi kintu wakoraho ngaho nayira ati nyagatare harya ni he kuvuga se nk'abantu bo mu majyaruguru sha nagata iyo comment yo nyibura mbona ari kubikubaza urumva ababoro bagiye hariya ngo ni nayira yahinduye amazina wo ngo ntabwo ariko bamwita wasanga ari igipapa niko baba havuye babivuga nese ubu muri generation turimo wabaza umuntu ngo uvuka he biranavyo n'ubu bw'amana kuvuga uko nshaka ni uburenganzira bwanje urumva nta nubwo ibyo ngibyo ugomba kubibaza nta nibyo nubwo nabigusubiza nta icyo wabirenzaho nta nubwo wahindura indangamuntu yo mfite stupid mutuye mungu sifa ati ariko nkubwo koko mwagiye mumenya gukora mukareka gusebanya ubwa bwanyu 2019 buracyaba arimo gusa watekaga isosi bishye y'ubunyobwa ndabeshya John we okay sifa da comment zarangiye musubize musubize nacyo tukomeze ndavuga ubunyobwa muri Zambia baranahenze ibyo byo baranabize ariko wateka gisozi cyabane zo dura wamvera sifa cyabane zo dura isosi y'ubunyobwa anga turayirye sibyo ako nk'abantu bahari yabirira ibinyabwoya udushimbo turaho amashu utuntu tw'udutoryi byo kubiteka nuko nari mbikumbe kandi numvaga mbishaka ntabwo ngiye ntabwo ari umukozi ntabwo wari umubosi wanjye sibyo nagomba kugutekera ibintu nshaka kurya kandi utanabirya niyo mpamvu wenda wanagiye kandi waragiye abandi baraza bande bose ntabwo bahakoze mwarakoranaga yakoze nakoraga kuri yarari gusebya restaurant mwakoraga ntabwo restaurant urumva muri salo habaho kuba mwasharinga nk'abakozi mugateka no mwamara guteka so mukarya bisanzwe ariko abantu bose ukamwe akavuga ntabwo mwese mwaruza ku bintu byose mwabikunze uyu rero kubera karimi ko kurahara hano kugenda rya ibintu byahandi handi hose isosi y'ubunyobwa yaramubiye ariko John yarimo ryoheye nana siwabwiye ngo yari bishye John isosi yari fresh musaza urumva ati wagombaga kuva mbeya ujya kahama Dar es Salaam warazengurutse pe wimbwire kukurangira inzira ariko wamaze guhuza ati iyo turi mu makuba duhiga imihigo tutazashobora guhigura mana we shawari wananiwe iminota 10 kuva mbeya ujya Dar es Salaam nta muntu ufite kampani itwara abagenzi na kapitawuni yarakubeshye yaragukinnye abantu ni babi imana izaguhembe kuri ibyo yagukoreye niyo mpamvu atamvugisha kandi ibyo nta nubwo ni ngombwa kuko iyo uri kumwe n'umuntu iyo yaba ari umuhinzi cyangwa acuruza agataro yagupromisinga ibintu ukumva ko afite n'amafaranga kandi si amafaranga yari relationship twagombaga kubaka ikazabyara ibindi bintu witwa pizza tigira neza wigendera imana yo mu ijuru zakwitura humura hanyuma w'amahoro jizera ati Zambia ni y'abakozi petit gusa uzi gukora iraryoshye urumva ko aragushinja kutashoboye gukora hanyuma zo mfite amafaranga zo Paul ati sorry kabisa ni Yezu wagukunze uriya mugabo n'umugobe cyane azarira hanyuma witwa kwenda ati uramenye amabanga pe hanyuma brave ati mani yese abayo amaze only a year yajyanye 4 million rwande afite ishop ikomeye so mwagiye mushaka kwiyemera kuko ishop bavuga mwagiye mushaka kwiyemera kuko muhasanze aravuga ko mwagiye amafaranga mu ka spend mushaka kwiyemera nese kamubaza ikibazo iyo shop ayigurishije ibintu by'ubuconsho so bizi ko nimeze ugirimo urabona isa neza naribi nta nubwo wende yarakoze biragaragara byaranamuhira ariko nakubwiye ko mbere karitsiye uturutsemo ishaka kugwira cyane guhira yego ariko twebwe karitsiye nitaratumye tunahirwa keshi okay kuko Muhammad we yanabivuze ati nese urashaka abakozi batatu bane bagenda
urumva igikuri cyari iki no gufunga no gufunga nanzererezi yashobora Zambia kuba Zambia no gukora wava mu Rwanda nta gishoro uzikuza bahute abantu nimwe mwica ibyo nibyanyu muri Zambia urumva mwagiye mwiyemeye ngo muri abajama bo mu Rwanda business ziragenda cyane ku muntu uzi gukora kandi for real mwagiye mwiyemeye bya bindi mwamenyereye imana izaguhembe gusa petit frère watekereje nabi kwitandukanya n'abantu bakujyanye muri Zambia agukuye mu Rwanda ndumva ari izo ngizo comment kugeza ubu ngubu ariko mbere yuko dukomeza mbara uhamagara wa muntu umubwira ibintu mu Zambia kandi mubiganireho neza ikibazo se ko warabaraburiza birenze uyu mujama ariko wazamuhamagaye ugiye guhamagara nde njye guhamagara shaka ni umujama ateye nk'aba metis ukuntu n'umuti cyako gwo tuzamuza nana ari n'impfu tudakunda ibi banshinja numve ko bazabimuvugaho niba uvuga ko njye nawaga drug urumva we noneho namaza yanwe akonje urumva nta nzoga nko noneho abona bose bashinje ngo bya bwenge niba narabinyoye haraho twanahuriye noneho reka shakazaze si havuye ahamaze umwaka n'amezi n'igice kirenze umve nawe niba wenda yaranuye ubuzima kubera iki aha uje kumuhamagara shaka ubasigira bazahe shaka bina mu Rwanda tu yabina na uraza kudusigira contact nawe tuzamuganiriza ndabonye abantu muri Zambia barishimiye ikiganiro twagiranye ntabwo babyishimiye mani usimo nuko byishimira babumva ko bana arabujizamo n'umuntu numwe keretse bagufashe eh akarekare bagufashe byakomera bazi ntabwo bura sindana haro tutinye ko hano wanabaye urota abantu mwakiringaga ukumva kumbuye nk'abajama wawe nani byari danje mana byari danje gusa shaka yanze kumfata ndabona shaka atitaba hanyuma wenda mugire kumuhamagara waravuze uti n'urwari urugendo rw'amaraso mbere yuko ruba urugendo hari ubuzima tutibanzeho cyane ariko wenda mu mpine ushobora kuduhaho ukatubwira uti ku muntu utaragera Zambia iki niki arakwitabye abo yati bwanje boye kira kuri mikoro neza uri ce mwace abo izo na nikudara eh nikudara eh bat zona boye mverani ba Zambia na ambo nitwa na boye ati neze kunwa mu bambiri zona eh eh njo ja bamagamba tinenzo nenze junk boy ninenda kuja mugezi jaras ninenda kuza baja bagezi bavikara ba Zambia niba nisiye bo yae bamaremba ama comment yo yipa mwache ma comment yo yipa eh suna yaone ah nenze na yaona boy bawuze kimozi ba Zambia ni bawuze bakumvera. Bawuze. Eh. Awe ndabwira ba Zambia ni sibari mushi. Eh, sibari musha eh. Aravuze ati nago ari abantu beza man. Nice guy. Boy, nago ari abantu beza uzazo bahereza kuri man. Boy, nza kutumira telefone, nza kupasa contact ya mo guys. Bati ba Zambia ni bari mushi ba phone na mu Zambia sibari bafore naye atubwira ikintu atazibagirwa boy chamene sunka ibare mu Zambia ni chabwanje ate chame ikintu takubagirwa muri Zambia ni gike mane is it too many things ka tell me one urumva uyu mujama urumva ah boy ni na ba guys boy yaye aba abaje bensemeza pa nani cyane which pa jaras official guys which platform jaras official guys jaras official eh hey. Yes, I boy. Okay, and
Okay guys, uzababwire mane je abarezi barakugeza naho sifa ari urwaye ibintu by'amasifirisi umureza nyibasira mane muri comment. Jeho akare krikri. Nabwo bibaho. Ngwe gwerarwaye sifirisi. Sifirisi mane yarangiza agafata phone agacata kandi. Yandikira njewe Bushali akareka. Bara nakubeshe mane. None sibyo wabibwiye ni iki? Kizo ari ndwara umuntu amenya mwibanga wa mugabo we. Ndwara mwibanga se ara bakobwa bibimanuka mane wagira ngo babatomboye mu bishanga sifa nuno muraziranye neza ku raziranye mbobo yarangiza unayitekeraga ngo isosi y'ubunyobwa wo wateka igiki muko tubwire ibyo watese mane uyu musista aramba keretse duhuye ariko mane aba type bagiye kuguhiga bazakubwira niba nanjye nabonye nukonza hari ababibuze musaza nk'iki kimanuka cy'umukobwa kibonye uko kiza cya zamane yata urumva aka kanyandikira mbwira nabo umushenzi walaye ogira bwire ba bagenza babwira ati mwabonye ko bushido yagezeyo barangiza ngo nwe mana shaka uyu mujama bitashaka urumva we nokuvuga ngo so nabwo yari popular cyane ari karazwi kandi afite n'ubuzima yagwa bw'ahantu yanakoze ayabaye n'ukuntu yavuye anameze upeto mu nk'amanu wabo bafite seni bafite amafaranga urumva we yanaje n'indege nje mugiye naje n'imodoka akibaza umuntu byanga kaza n'indege umve ko yaragerageje byaranze so rero wenda ntabwo ndikubwira ngo tuze gutinda uyu munsi ko wenda dushobora kuzaganira n'abandi nabo bakatubwira ibyabo ariko nari ndi kugira ngo tuganire cyane kuri comment abataravuzeho ibintu rumwe comment wambwiye neza ari muri Zambia arabizi ubuzima nuko abuzi wambwiye nabi nabashobora kuba abuzi ariko akavuga ati batambona kuri comment naranditse like gucya na gucya akavuga ati let me keep secret you know uwanditse nabi noneho byanyabyo abifite ku mutima ntuwiyakiye mane hari abajama biyakiye urumva bemenye kurya ibinyabwoya muri Zambia ibinyabwoya barabirya babita vinkubaro urumva barabirya nari bibi babimeze neza nari bibi ariko kugira wiyakire kubirya mane uvuga ati sinzataha reka menyere mbe umuturage usanzwe ubu niwe wanyandikiye ambwira ngo muri Zambia ngo bafite amaboko barakora abantu barenga 40 mane yataha abantu benshi uzikwagira ngo saza ariko nongera no kwiyama umuntu niba nje kuvuga ibintu hano hari abantu babyakiye banze no kwandika bakamamagara kuri phone yanjye muri macyura biyamye ndabiyamye hari abantu benshi ati Bushali mane waratashye ati mwana tuwa mani icyo kiganiro reka tujye pushinga abantu bose babibone mani babone ko watashye hari abantu bazi ko immigration yagufashe kagweza muri prison kuko hari amani umuntu ashaka gufunga wenda like uri boss wanje nitwumvikana neza ntunampemba bifatika ngo wenda nyabike kashi immigration yagufashe gucajinga amafaranga noneho hari n'igihe avuga ati bamurekeremo amezi atandatu narangira abo deporte bamugeze ku mpaka wa Tanzania muherezo u Rwanda rumwinjiza mu gihugu iwabo ko ruramwakira ko ni umwami wabo urumva hari ababosi babikora gutyo hari n'ababosi abona agiye kugwemba amezi menshi naka nako ntabwo bari bakazi bari baranabyibagiwe mu bosi akabona agiye kugwemba amezi menshi etazana immigration babakorana nabo kuko ni babantu agatabwira agahita gufatisha amara kugufatisha akaza agatanga amafaranga baguca amafaranga yo kugeza ku mpaka wa Tanzania ugahita ukomeza ubwo amafaranga yawe arayariye ako sifa arangiza kigorya akambwira ngo isosi bishe wowe wateka ingana iki wawe se sha yambabaza boye nibye nibyiwe ibyo biramureba urumva ugiye umugarukaho kenshi wamwikijeho cyane niwe muntu wanyandikiye nabi mohana kandi azi nibyabaye byose arabizi urumva ntanubwo yigeze avuga muri ko avuge mu kiganiro uko byagenze byose story yuko nabivuze uko byagenze ngo azasebanya ashikarazo numanyenga na kuyipa uzafa mu Zambia ambera ibyo bivuga iki azabyumva mane azabyumva n'abanyarwanda ngo yari gupfira muri Zambia niba ubyumvise buri ibindi nabyo bazaza nabyo birimo se cyangwa generatase niyo napfa mfite abantu baza kundeba mane jarasi waza sibyo waza kundeba mfite abantu na kamera mane wacu yaza kureba
abantu bose bazaza na Claire ari hano re na Claire yaza numu motari uje nzana hano nje cyangwa umushoferi uje ntwara taxi voiture nje hano nawe yaza kuri wewe umura hano ni uriwanye ari kugasanga umuntu utazi neza niba ni wawo bakiriho banapfa ntame ntabone natwe ko kuza kubareba ati nagutekera gisosi bishye narasavingaga wenda ni uko tarubize ese mwarakundanaga nkundana n'insibi kamana dekareka barakubesha afite imyaka nka 40 ariko aracyari umukobwa yikoraho rikaka ariko se arikoraho yikoraho gute yaragaza kwikoraho nduba ariyo byamuviriyemo ya gahunda bavuze ese wabwiye niki karwa ese Filis yarabikubwiye cyarwe yabiyorwa se John arabize rika arabiza abajama bose twakoranaga bari babize urumva umukobwa umwe mu bajama umunani none anavuga avuga kubi najya ceceka asha yanashidutse yabitubwiye eh avuga ngo nirogosheshe ngo ingi nuza ngo nzembe eh jalas ari ibintu mvuga be kuro mikoro nabwo mbanyeneye ko hari ibintu mvuga ndakaye byatari urumva nka sifo bundi kiretse yicaye hano ninkakumenye shikara wamvera ninkakumenye gusa jalas nabwo naje gutangana information imbi ako naye naje gusubiza abantu babwire abahabanyije n'ibintu nababwiye naje kubwira abajama bose bava hano bakoshakiraga passport munakoze udufara ukavuga ati umuntu nkubite 100,000 anari hararenze boye bakunama barakubesha mana ugera ya mana ibaza kuvana utazi ni gare wagera Zambia akakwigisha igare hara nta muntu urangura kuri moto nakubwiye ko nta moto zo mu kiganiro cy'ubushize imodoka uyifite abayitwaramo abana be umugore we ubwo ntiyajya kurangura biskunga twa twarimoza ni igare urumva mana kava hano wiviriye iyo ngiye ahantu utanazi ni igare umuntu akaje kajya kugwigisha igare nje nta n'ijyo navuyeyo uretse kurwaza uwo muntu n'urugo rugendo twavuze n'ukuntu wagarutse ni biki bindi bintu bikeya mu minota mike utazibagirwa Zambia muri Zambia ni gihe cya covid je cha covid urumva abazambia na bumva batinze kwabwira ngo niguma mu rugo ubari baraza bagafungura bakanywera amayoga ku mihanda bakaza polisi gahangana nabo urumva no mu Rwanda biragoye ko no gusubiza umupolisi mana ariko hari umuntu asubiza umupolisi live akambwira ati iwe chikara unibuza vicani we akambwira ati wowe urambwira iki akambwira ati ubigasaba ko bumvikana akambwira ati ni guca na guca gahunda cyagasabwe inkoni ikindi cyambayeho ari yebigeze kugusenya ibintu by'amaduka ariko ibyo bya ibikomeye byabaye mbere ko ndi nayo byabayeho bavuga ngo bari kugazinga abantu gutera amaspray abantu nabonye rokobuteri urumva ntabwo nzi ntambara ariko nabonye ibintu bimeze nk'intambara rokobuteri abasirikari bambaye ebana bipfutse fresh musaza ndatinya byatari vuga ati wabona ari byo urumva ahantu nararaga hari hafi y'umuhanda hafi yo gato ibintu byose byacaga nafungura ikirahuri nkabireba mani baravuga ati abanyamahanga nibo bari kubikora uwa mbere baramwishe uwa kabiri batangira kwicana ubwabo ibyo biri mu bintu kindi kubona umuntu akuvanya mu Rwanda usibye ngiye nuko narwaje umuntu ntame navuga ko atampembye uko byari mu nshingano nubwo atari byo twari twumvikanye ariko mana ukavana hano umuntu wamugezayo ukamukoresha umwaka umubwira ati nzaguhemba iki imyaka ibiri yashira utubifu tugatangira tukavuka akavuga ati take your ticket go home urumva iwanyu bazi ko uri mu gihe cyo kugafatana nabwira ati mama ndi gukorera ibi nibi dadi ndi gukorera ibi nibi mana umuntu akakuraburiza gucyo kandi ari umuntu mwari muziranye ni wabo bazi ma ibindi ni ibikese ibindi Zambia yo bagiye gushingura bibari ibintu biteye n'ubwoba nabo urumva umurambo ntabwo ubona urumva uburi ubavuye ku bitaro giye mwirimbi cyabagahushira mu modoka agahushiramo hagati bakabicara ku ruhande babiciye mu modoka bakubita abantu bafite ibintu bitamatia gaze urabizi ibintu bagukora ugatitira abandi bafite imiriro abandi bafite ibintu by'ibikoni bagenda mu muhanda wagira ngo habaye intambara byatari ibyo biterwa n'iki so sinzi niba ari umuco waho bisize ibintu by'amavu ibintu by'amafu basa nabi ewana bari kurira basakuza bakaza wenda like ucuruza nk'inzoga bakaza yo ngo baje kugura inzoga wakora ikosi ukababwira nk'ikinyanja nabi akavuga ati ni umunyamahanga baje kugura inzoga iwawe barazinkuga ukavaho ugataha
urumva bashaka no gukubita cyangwa wenda urugero ba imodoka bituruka nkariya ukabitambika nko ku muhanda kwako n'ubushaka nko gukata soda imodoka bayivamo bagakubita bagakubita n'umuntu urimo imbere ibyo ni byo bintu ibindi ni namakaritsiye ya hasanabi makaritsiye amwe namwe nuko utabura hano kuma yadi hakeye nkano Erika ba Johnny abantu ba parufe n'abantu abatipe n'abasirimo abantu heza ariko nka sifa wasanga kwa George kwa George ni muri karitsiye musaza bateka gacaso ibintu by'ibintu cameraman wanje urabona ukunasa nawe ntiyahaba haba abantu bibikara ewan basa n'amapine so nasifa wabonayo hano yituriye nabandi bantu bambwiye nabi ushaka kuba ari ahantu batuye usanga isi yaranababiye akavuga ati bazi ni mu bukene mani nta muntu wasanga afite ishopu avuge ngo aragafashe ushobora kuba waragafashe ufite akamodoka ku depurasa urumva ariko utuye kwa George mani you are under kabisa yego ibyo ikariso kwa George no yarantangaje kuko nari ngiye gutura hafi yaho ntabwo nayituyemo nari ntuye hafi yaho hantu wa mujama yaratuye bita Jado wambuka akagezi ugahita ugera kwa George akagezi kari iruhande rwacu abantu hasa nabi ikindi transport yaho gutega amasiza hariya ugatega bisi uzi ngo mugiye kwica muri abantu basanzwe ukabona mugiye kwica muri abantu 30 muri bisi ugahita uvuga ati kuri kunkandagira basi ukavuga nko mu kirimi cyo hanze ati we ni cyane wawe nibwira umubwira nyine kuki uri kungwaho mu kiganiro agahita avuga ati wacika ara foreign none uza bicane uko ni ku country yanyu we cha ku Rwanda yewe ah ni cyane ah iwe ukacoke mu modoka iwe ni cyane boye nkarazi ni cyane akubwira gucyo mani wateza wishyuye abantu bose mu modoka bagahita bagenda bayibona yuko uri umunyamahanga hari na mwene wanyu wicaye nyuma ntaramuka kubyengwa akubwengwa kurabure agahita yicecekera mani urumva ariko ntabwo nari ngambiriye kuvuga nabi ahantu gusa ni habi n'umutipe nabwiye abantu ati ubu wari ufite gahunda n'umuntu wari ugiye guhaga pasiporo uzabanza umusore mu buzima busanzwe ubundi utagiye gukora urebe ukuntu ahantu hameze ibaza ko urukirije kwa George wabaga Kicukiro kimihurura Kicukiro na za karitsiye nziza nk'ahantu cyangwa bibera no mu ntara iyo ngiyo za Gisenyi n'ahandi ikibazo man ni iki rero wabwira abantu bose bagututse muri rusange kuri comment abantu bamutse ndaheraho mbashimira kuba mwavuze biri ku mitima yanyu simbagaya nibyo mwumva byagakombwe gukora icyo mbagayaho nuko nawe ubwawe ugeze hano wavuga wansaba n'imbabazi simbavuze mu mazina sifo yenda namwiyamye nareba next interview unkarezi wamvera unkarezi Johnny komereza umusaza Elike abajama benshi ba parufe abantu benshi bananzi ewana bazi na struggle zanje zahariya na Jadon umusaza salut turumva ese ko aratuje twumva abantu bagiye guhigirayo nta bantu bandi wibuka bariyo bandi wenda bazwi enza abajama bazwi amazina azwi byatari azwi nyina ari popular ah ibyo ntabwo ari ngombwa umusaza ushaka kumuvuga asanga grand frère wari hano yaranamubuze yamwishye kwa bano muri Zambia ugasanga bibaye dangerous aguhamagara ati ndangira urumva kubera ko hari abantu bava hano mu buryo bwiza n'uburyo bubi ndakeka nka sifa ava hano mu buryo bwiza niba atari mu buryo bubi niba ari ubwiza yakabaye yaranditse neza kugira ngo iwabo babone ko umwana wabo abayeho neza kuko afite famille kirese niyo yose yarayitwaye so abo bantu ndabagaye abo nshimira nabavuze hari n'abandi bambona baba basaza bavuga ati umwana ndamuzi batabashije kwandika namwe ndabashimira uzajya mubwira n'abana banyu baze gusura Kigali raryoshye byatare ni mu mahumbezi tuba twambaye udushati nta period y'ubushyuhe tugera ku buryo tumwe ibintu birimo barafu nta period y'ubukonje tugera ku buryo tugenda n'imbabura ibintu byose barari ari balance Zambia bagenda n'imbabura se hari igihe z'ubukonje abantu bakagenda n'imbabura nk'uko twicaye hakaba hakonje dufite imbabura turi kunywa nk'akantu abantu bakaba bafite imbabura ukabona abandi barazigendana mu muhanda tubisa muzuba bakagenda na barafu kuzuba umuntu ukabona afite bagira amazi yo mwishasha ukabona umuntu kugenda yanyunya konje yabayibuye kwa ko abashushe byatari Placide reka ngushimire rero twaganiriye urabizi iyo duhuye byo ntikijye kiba kigufi uravuga yalas walai urakoze
Thank you, bro. Ubwo ngo wenda tuzareba. Thank you, Barundi. Shela na namwibaje. Shela, sweetie. Thank you, abantu bo muri Malawi. Woni weshushujwe? Ah, turanakunda nabyo. Eh. Eh, naba Shafi. Abantu babakobwa banzi abahungu banzi abantu twa bya bindi bavuze hejuru ngo narashiringaga birenze bose ndabashimira abantu bo muri Uganda ba Margaret na Mere abantu benshi ndabashimira byatari eh nibyo ngibyo navuga ngo bashimire mu Kizambia usoze ah bantu banga niba posha maninge zona niba kunda kuyipa mwavera ka bati niba nama niba zonda Mnanuza vintu voi pa mwamvere. Bantu ambiri ba maremba timufore na uya nagamba vintu vaso na somu. Umuna kumvisha nu Muzambia, sorry man. Akabwira Muzambia ngu vawamga na haga hari ukuntu yavuze. Uri kumubwira binatazi. Wakoja kumubyumvisha mwene wanyu Muzambia se kwa baseka timu murajana. Kandi nabizi na ungo murajana. But so, I love you so much. Nafu.